Usize inote 1000, inote 1000 ikora iki? Nk'ibi 1000 ndakiguha uracyanze, na 2 urabyanze. Ibiryo birahari birumvikana, umuceri urahari, akawunga karahari, amavuta arahari. Uzi ko ahubwo ungera urwo rurambiwe, aho nyine ubona ngiye no kuza guhamagarira abayobozi. Yafata nutayafata amafaranga nayikwishyura inzu, nutayafata uyabike. Umva rega nakubwiye ngo nta hantu ujya, ntaho urajya he? Uzi ko nta soni ufite? Nakubwiye ngo ntaho ujya, ukivuga ngo urasigaye amafaranga, nta kazi wajyaho. Se wakajya wundi he? Wakajya wundi udasize inote y'5000 muri runo rugo, ugasiga bino 2000 nabyo ubu nagiye. Nakubwiye ngo ntaho wajya. Nimusigire 5000, musigire sitoke y'ibiryo, nkorera miliyoni zingahe? Garuka. Nta n'isoni. Uzi ko sinzi niba musigaye mwarabaye gute? Bite? Garuka. Soni. Uzi ko usigaye warihaze? Urifashe rero uragiye, urashoreye uragiye. Usize inote y'1000 hariya. Ibiryo birahari birumvikana, umuceri urahari, akawunga karahari, amavuta arahari. Uri kunyumva? Ariko ikibazo gihari ni kimwe. Usize inote 1000, inote 1000 ikora iki? None kujya no ku kazi. Niba amafaranga inote y'1000 afite ibiryo bihari, umuceri naguze, amakara narayaguze, amavuta arahari, hanyuma ashaka kongera kahangayiza. Urumva ushaka ngaho? Ubwo rero nawe uri kumva inote y'1000 ari amafaranga usize hano. Ugiye kugenda uyajyane mu ndaya zawe, muri izo nshoreke zawe. Inote y'1000 se ubundi mbwiza nk'ukuri, wowe wayaguhaye wayakumarira iki? Mbwira nk'ikintu yakumarira. Uzi ko ahubwo ungera urwo rurambiwe, aho nyine ubona ngiye no kuza guhamagarira abayobozi, kuko njye ndabona ibi bintu bya hano ndabirambiwe. Urarwikore mbese wumva urushyize ku mutwe urarambiwe. Habaye iki? Kuko utariye, kuko utanyweye, kuko utaryamye, kuko nta kintu kimwe utakorewe. Buri mbese urimo urananshaka ugenda kumbuza kujya mu kazi ng'1000, hanyuma ashaka asa ngahe? Ashaka ngahe? Ukajya mu kazi usize inote y'1000 muri uru rugo. Ariko we ibiryo birahari, ibiryo se, ibiryo narebye ubona inote y'1000 ubwawe amafaranga wasiga. Ese ubundi kuki wumva ko njye nta n'ahantu najya ngo nkenere itike? Buri kimwe cyose ni ugusaba VMH. Ariko uzi ko wonyine nabaye n'umukozi wawe hano, ngenda umukozi wawe ahangaha, ku buryo ugomba kunsiga hano ukansanga nanjye ibiryo birahari, ibiryo se n'ibyo ukundatira. Ubu tuvuge ko niyo yaba hari ibiryo njye ntakenera kugira ikindi kintu ngura, nzajya gusaba amayinite, nzaguhamagara VM amayinite. Ubundi ninguhamagara nzaguhamagaza iki? Muhamagaye ubwo ngubwo naguhamagaza iki? Ku buryo nabona n'akantu nanjye ubwo ngerega nanjye ndi umuntu, ku buryo ntafata akantu nkakajya kukanywa se, nzakanywa ariko nagusabye. Nicyo utagenda ko musigaye musetsa. Noneho ngo akantu, none urashaka kujya mu mabyeri, mbese urumva ko ibiryo ntabwo bihagije, bitumye ngo urugo ngo urarwikorera. Aka nakumira ariko nzakora iki ko nta kintu mba ntakoze, ntagerageje habe na kimwe. Iyo ukeneye umwenda ndawuha, wakenera amaherena nkayaguha, amayinite none se ubundi ubisabye bitwaye? Nta soni, buri kimwe cyose ndakigugurira. Ariko ubundi ubwo nta n'isoni ufite ubundi iyo umbwira ibyo bintu. Ngo ndakugurira imyenda urayikeneye ndakuguriye, ukeneye iki ndakuguriye, ariko ngurira kuko nabyo nabikwatse, ngombera kwaka. Nzake ese ubundi ubona nta bandi bagabo bari hanze ku buryo nabaka ari amafaranga mbese wirwe unyicije umva barekazi ngo ikiguzi iki ego. Nawe uri kubona mbese iyi ni iposho usize mu rugo, ndakenera itike, nkenera amayinite, nkenera iki, aya ni amafaranga aya ngaya nawe, aya ngaya yaguhaye wowe, nawe nyafatanya guhe buri munsi, aya yakumarira iki? Ujye uyansigira nyine nongere mfate gusubiza, yakumarira iki? Mbwira nk'ikintu amafaranga yakumarira. Umva ndakubwiye ngo ibyo nakubwiye rero urabyumvisha, niba udashoboye gusiga amafaranga 500 muri runo rugo, nta kujyaho uraguma aha ngaha. Aya mafaranga urayanze. Soni. Urumva atari kumumagara ukaza, nawe ngaho urayanze. Uretse. Wose wakajyaho? Wowe urakajyaho? Aya mafaranga urayanze. 2000 nabyo urabyanze. Umva ndakubwiye ngo niba udashoboye gusiga inote y'500 muri runo rugo, nta kazi uri kujya. Kandi ahubwo n'ikindi kugira ngo wumve ko noneho njye ndambiwe amafaranga usiga muri runo rugo, ndaguhamagara abayobozi. Abayobozi bo nibo bagezweho. Ni ukuvuga ngo hejuru y'ibyo kurya biri hano byose byuzuye, hejuru y'uko hano nta kintu na kimwe cyahabuze, none ikibazo ni amafaranga yuko niba 1000 ndakiguha uracyanze na 2000 urabyanze. Njye sinzi icyo nzakora, sinzi icyo nkora iki se? Nkora iki? Uri kumva wakora iki? Ariko urashaka nzijye mu nzajye mu mugozi nibyo ushaka. Uri kumva umugozi ari wowe, wese umugozi uri kumva ari wowe cyo kintu cya hafi ushoboye. Dore ngo nawe hafi urahari. Ni ukuvuga ngo njyewe 2000 nabyo ntacyo bimaze. Ariko ubu ngubu nzakora iki koko? Uru ni urugo ni iki? None usigaye usa n'inyuma yanjye wirukanka ngo garuka viye. None ugeze naho ugereka ngo n'umugozi mbese nta nimumfitiye. No mbese n'umugozi nzajyemo ngo hanze abagabo barahari baguhangaye umuryango ndajya mu nshoreke hari ukurusha ubwiza uzanaga niba nyatanga ugana abandi bagabo batanga kuko mutekereza ko dutanga amafaranga ubwo namwe barayabaha. Noneho reka nkwereke uzajya ugenda uzana yawe umpaye uruhushya njye nzana ngahe ngewe nzana ngahe n'icyo kintu gikibajije uzi ko nta soni usigaye ufite burya mva cyakoze mu buzima ariko we umpaye uruhushya njye ngenda noneho nta ribi kuko umpaye uruhushya nzayagenda mbere uhuze nyuma yanjye kuko none kumva nje wowe ubanje ukagenda nkaze nyuma yawe waba unamenyereye ngo njya mbyuka mu gitondo mbere yawe ngende kuko umpaye uruhushya ariko ibyo ngibyo utagira ngo uragenda ntaho ujya ntaho urabona urimo urashyirwa umeze nk'ushaka kugenda sinzi ngo baraguhamagaye ntaho ujya. Reka nkwereke none yafata nutayafata amafaranga nayikwishyura inzu nutayafata uyareke. Umva urajya hehe ubwo usigaye uje kunyira amafaranga umva reka nakubwiye ko ntaho uri bujye umva garukira ko ntaho ujya hose. Umva nakubwiye ngo nta hantu ujya urajya he uzi ko nta soni ufite nakubwiye ngo ntaho ujya ukivuga ngo urasigaye amafaranga nta kazi wajyaho gusa wakajyaho undi udasize inote y'5000 muri runo rugo ugasiga bino 2000 nabyo ubu nagiye nakubwiye ngo ntaho wajya. Mbese urumva ashaka ako kazi hano iyo stock urimo kuvuga navuye mu mafaranga yo ku kazi none murashaka kuza kukajyamo ibi ni ibikenerwa 5000 mbigusigire buri munsi nindangiza na stock. Fata mu maso kamwe. Sibye ibiryo cyangwa njya kurya bitabo. Wirwarize. Noneho nyuma y'ibyo ngibyo ushaka kujya ku kazi kandi ngo kavamano nyine amafaranga y'inzu y'abantu. Ubwo rero reka nicare mu rugo nawe twicarana aha ngaha, noneho ibindi n'aba bagore noneho nibo uvuga, noneho nzareba uko no kutanyurwa kwawe. Ubwo noneho reka ngende nicare mu rugo, ibindi tuzaba Imana ruzaca n'Imana ruzaca Imana. Ibyo nkubwira ni ukuri. Nimusigire 5000, musigire sitoke y'ibiryo, nkorera miliyoni zingahe? Noneho uruganda nkoramo n'u Rwanda. Ye? Reka ngende. Ubwo ntawe ujye nyine nsubira mu rugo. Reka mbireke. Reka mbireke. Reka. Umva nakubwiye ko ntaho ujya. Mbese bimbwiye iki? Reka tugende. Mbese birandeba. Ngo n'abayobozi bagiye kuzamo. Kuza gusa. Ndabaza nanjye. Turabona ari ibintu bikomeye.